This is not my way. Tracy, mbabarira, iryo jambo risubiza aho rikuye. Mbabarira, umwikuramo. Ubwo se noneho waba ukoze iki? Waba ukoze Ngume muri ibi ngibi bigende Uretse gutya, ariko ubwo kugukunda nkomeze agasaza. mbyizere ngo uriya mukobwa ngo yaramuroze. You have to push. None we ntumukunda? Yo disi, dore urukundo rwiza cyane, urukundo twahoze dutegereje. Alice na Lewis birangiye bahuye uyu munsi. Rero barimo baragaragaza ibikorwa byiza, bagiye kuba bakorana indi mishinga. Ndetse Lewis ubu umutima we uraruhutse, kandi na Alisa umutima we uraruhutse uyu munsi. Rero urabona ko Alisa yiriwe ameze neza, bamushaka, ndetse na Lewis aramushaka, ariko ku munota wa nyuma ubonye ko bahuye. Urabona ko ubu mama wa Lewis dutegereje uko bizabyifatamo, dutegereje uburyo Tricia azabyifatamo. Nubwo Tricia atari kubikozwa, yababaye, ntago Lewis ari kumwikoza. Tricia arimo ararira imbere ya nyira, nako ya nyirabukwe arimo nuza. Lewis nawe arimo arereka nyina yuko adakunda Tricia cyane, ahubwo yikundira Alice. Bari gukeka yuko ngo Lewis yarozwe, ariko ntabwo ari byo. Buriya ni urukundo, ni nka rumwe rwa Jacques na Rosa, ni nka rumwe rwa Adamu na Eva, ni urukundo rwa nyarwo. Rero rimwe ruratuma bubaka bino byose ubona. Trisha rero uno munsi nawe arimo arahuzagurika, arimo aratekereza kuba yava mu gukundana na Lewis ngo akishakira undi musore, kuko ngo yabonye ko Lewis atakimukunda. Ariko uno mukobwa ngo ni Nana arimo aramubwira ati ngo hoya hoya, have, ngo wibikora, ngo Lewis yararozwe, ngo narogokwa ngo azamera neza, muzongera mukundane. Gusa ndi kubona jyewe ko mbibona, uyu Lewis nubwo yabura Alisa by'iteka, ntabwo yahita akunda Trisha, kuko urabona ko Lewis yahisemo kandi yahisemo Alisa. Kuba yarahisemo Trisha ashobora no kuba abyicuza, kandi urabona yuko urukundo rwa Alice na Lewis runatangaje, aho Lewis yemeye gusiga umukunzi we bakundanye kuva kera mu bwana, barabisezeranyweho n'ababyeyi, bakaza umukobwa akaza kumureba iwabo, ari we aje kureba Lewis abizi, ariko Lewis akaba atamuha umwanya kuba yarabonye Alice. Ese iyi ni iyihe mpamvu? Rero ndagira ngo mbabwire yuko uyu munsi mbonye ngiye Cedric ameze, nako mbonye Lewis arimo arakora tekinike zo kuba yahita yikuramo Tricia byihuse, kuko Alice nawe yamaze kubona yuko amukunda cyane, amukunda atari ibyo gupapira. Kandi ubona ko nuriya muhungu aho Alice yabaga kwa hariya yari amaze nyine, yari ari kuba kwa Nuza, ego, hano k'uyu musore nyine ubana na mushiki we. Urabona ko n'uyu musore yari yaramukunze, ashaka kumubwira yuko bakundana. Alice nawe afite ubwoba, yibaza uburyo agiye gusa nk'utendeka abahungu babiri, kandi n'uwa mbere atazi uko byagenze. Ubwo rero tegereze uko bizagenda. Alice nawe ashobora kuba ari gutekereza uburyo azabikora neza kugira ngo agumane Lewis we, nubwo nyirabukwe atari kumwemerera, ashaka no kuba yamubeshyira ibintu bibi, kuko yaramubeshye ati ngo ngakira ano mafaranga ngo ugende yamuha nyine sheke, ajye kuri banki abikuzaho amafaranga yamufasha mu buzima bwe bwose atari kumwe n'umuhungu we, ari we Lewis. Ariko Alice ntibyari gukunda. Ubwo nyine nk'umuntu aguha amafaranga ushaka akagutwara umutima, urumva n'ubundi ntacyo yaba akikumariye. Hari igihe ubona n'ubwo amafaranga tuba tuyakeneye hano ku isi nta kintu yakumarira, ahubwo icy'ingenzi ari uko watuza ukagumana utwo duke twawe, cyangwa se ukagumana ubwo bukene bwawe, ariko wituriye muri wa mudendezo n'umunezero wawe. Rero Alice nawe yarawurebye, abona ntabwo byaba ari byiza, ariko nyirabukwe aramushishikanya, birangira Alice agiye ajya kuba mu buzima bubi. Ariko reka dutegereze niba se Lewis azongera akamujyana iwabo, cyangwa se ari bumukodeshereze inzu yiwe aho aba, cyangwa se akareba ubundi buryo bari bubanemo, kuko ndi kubona bigoranye kuba Lewis yafata uriya mukobwa akamusubiza kwa nyina. Nyina ashobora guhita akora reaction nabi, akavuga ati: "Ehe, ngiki n'iki, ngo yaranyibye," kandi aramubeshyera. Sheke yarayimuhaye ku buntu, birazwi, ngira ngo mwarayibonye, ariko ntago ashobora kuba yakwemera yuko aba mwa ruriya rugo nyine rwa Mama Lewis. Mama Lewis ntabwo yakwemera ko aba mu rugo rwe. Gusa rero ikintu turi kwibaza se, Alice ko bahuye, ko babonanye, barabana? Reka dutegereze.